Ndashimira kwa minister nyamara wa leta shundu mashuri abana bayisumbuye ko muri iteraniro rigari mu mpaye umwanya kugira ngo nkoreshe umwanya muto tuganira ku ntangagaciro dufite ababyeyi benshi bakuru hano bafite mu nshingano bashobora kutuganiriza kandi tukagira icyo dutahana kuba rero mwahaye umwanya itorero ry'igihugu turabashimiye kandi nzabasezeranya ko kubera ko dufite abashyitsi benshi dukeneye kumva ndakoresha umwanya muto nk'umuntu ugiye gutoza abana bari kumwe n'ababyeyi mu gihe gito hanyuma niyo byaba mu cyumweru gitaha igihe ubuyobozi bw'ishuri bubyifuriza urambwira nzaza kuganiriza abana turi twenyine n'abanyeshuri byamugora gutoza abana mu gihe hari ababyeyi kuko ibyo ubwira bamwe si ibyo wabwira abandi ahubwo niyo ndakunda igihe tuzaba twakoze inama y'ababyeyi nabwo tuzongere tuganire kugira ngo imigambi n'inama twajya nk'abarezi twe kwiga abo twigira batwumva kugira ngo si icyo mbona neza kumvikana ahubwo iyo ujya imigambi aho uyigira baba badahari basabye gutanga ikiganiro ku ndangagaciro indangagaciro ziranduta twese ziraturuta kuko ni umurage w'abakurambere bacu ariko dusabwa kuziganira kugira ngo tuzireremo minisiteri y'umuco na siporo yakoze igikorwa cyiza irangaje imbere izindi nzego za leta ikora igitabo kibumbiyemo izi ndangagaciro ntekereza ko n'ishuri ridafite iki gitabo hazashaka uburyo ki haboneka ibitabo kugira ngo abana bajye babisoma kuko indangagaciro z'abanyarwanda ni nyinshi hakiyongeraho amahame remezo arimo itegeko nshinga byose bikatwubaka nk'abanyarwanda mbaza ko kwakira nyarwanda minisitiri w'umuco cyangwa se batumva ibikubiye mu murage w'ibyo twarazwe n'abakurambere bacu
kandi umurage nawo ushobora kubaho wonyine udafite ibihano bituruka ahandi kuko turi mu isi ifite uko ihuza ibyiriya bibyimba hanyuma abarimo nabo bagahanga ibyabo kugira ngo tugire umuco uhamye kandi ukomeye somo n'agaciro zikomoka muri wa murage ni nyinshi ariko nifuza kuvuga nkeya muri zo indangagaciro yo gukunda igihugu ni indangagaciro ikomeye cyane abakurambere bacu bubakiye mu rwanda abakurambere bacu bo bageze aho batekereza ko aho kugira ngo u rwanda rugire ingorane abarurimo bose barwitangira ariko rwo rukahaguma batekereza ko niyo baba basigayemo bake bingana gute bakongera bagashibukwaho n'abandi bantu ariko u rwanda rwacu gukunda igihugu byamaze igihe kinini bifite koranere bishobora kujya mu ngiro gukunda igihugu ukaba wamucira urubanza bitewe n'ibikorwa arimo ukavuga ngo uyu muntu nta gushidikanya akunda u rwanda tuza kugira ingorane tutangira kwinjira mu gice kinini cyamaze nk'imyaka ijana aho abantu babayeho bakunda igihugu mu magambo udashobora kumubaza ngo iki gihugu ukunda wakimariye iki wagikoreye ute wakirereye ute aho ni ukuva ku mwaduko w'abakoroni kugera ku guhagarika kwa jenoside yakorerwaga abatutsi iyo ugiye kureba amateka yacu udafite ibintu na bike bigutsikamiye usanga ingorane twagize ikomeye ari uko uyu murage w'indangagaciro remezo ariyo nari mbere bimwe ufashe nk'iyo gukunda igihugu byageze ahantu gukunda igihugu biririmbika neza bikajya mu mudiho mwiza bikajya mu biganiro byiza ariko bidashobora kujya mu ngiro aho rero igihugu cyari cyagize ingorane zikomeye cyane uyu mwanya aba bana dutoza twigisha nyakubahwa minisita turashima cyane kubera ishuri ryumvise ku ikubitiro igitekerezo cyangwa umushinga uba ari hagati ya minisiteri y'uburezi iy'umuco n'itorero ry'igihugu ku ishuri twazaniwe kandi rifite ibyo ryakoze byiza byinshi twatinyuka tukaryita itorero kugira ngo abana baze gutora bagire ibyo batorera umwarimu wo gutoza umunyeshuri ab'intore ntabwo bizatubangamira na busa kuko umuntu atari intore ibyo bamwigisha byose ntabwo barubigira umuntu atiyubishe nk'umutoza yakwigisha imibare ariko yagera hanze agakora ibidakorwa ariko buri somo iyo urisasiye indangagaciro ukaza kwisoza n'indangagaciro bigira umumaro cyane muri aba ngaba twigisha nari ndi ku ndangagaciro rero yo gukunda igihugu iki gihugu dufite mu mateka aba bana bashobora kugorwa no kumva aka kanya iyo urebye uko cyagutse kivuye ahantu hato cyane muri kariya karere ka hakurya yacu ka gasabo ngo turi mu mujyi nibura turagerageza kubyumva ukuntu abanyarwanda barwaniye rwanda ku rwanda rukava muri gasabo rugafata ibihugu byose byari uduhugu duturanye bikambuka nabi inama y'imbere yatwatse ni ukubera ko bo bari baravuze ngo iki gihugu cyabaho ku kiguzi byadusaba icyo ari cyo cyose ariko muri ya myaka nababwiye ubukoroni bwatuzaniye ibintu bikomeye cyane kuba turi kuganirira mu kugarura indangagaciro z'abanyarwanda n'umuco w'abanyarwanda mu rugo rwa bikiramariya byanejeje cyane kandi noneho tukabikora ku munsi mwiza wo gukurikirana n'uwo yari yasubiriye ni ibintu byiza cyane kuko buriya twizera neza buriya arakomeza no kubwira imana ati rwose abantu bahagaze neza mu rugo rw'ubugitirirwa bafashe n'ibyo baganira bijya mu ngiro nk'uko arababwira imana ariko ku rundi ruhande nabyo buriya birimo kwibohora kuko niba twarumvise nabi ibyo twigishijwe niba baratubwiye byinshi byacu bikaburamo bijya ariko umwana w'umunyarwanda umwigishije gukunda igihugu ukamutamika u rwanda umunsi watangiye kumutamika ibere kuko niko Cyilima yavuze yaravuze ngo utamitse umwana ibere ajya amutamika n'u rwanda azaba rwongereje nyuma abasizi b'abahanga baza kuzirwandikira yaravuze ngo umunsi ntabwo yavuze ngo uzategereze uba uri gutamika gatanu
umunsi wa mutamitsibere ujye umutamika n'u rwanda uzabwogereje ariko usibye aba bana batangiye gutamikwa u rwanda ndatekereza ko abavutse mbere yanjye n'abavutse nyuma yanjye kugera nka za 1934 twe twavutse ababyeyi bacu badutamika ibere kuba bafite inshingano zo kutwonsa ariko bagatangira kudutamika ibihugu nabo batamitswe by'ahandi bitewe n'ubukoroni n'iyogeza pacire ubu rero aba bana bari hano aba bagaturika b'abayisilamu niba nabo bahari ab'amadini ayo ari yo yose ibyo bazigira mu madini yabo bizafata bizagira n'umumaro bazanabyumva kuko bazaba barabanje gutamira u rwanda no gutamika indangagaciro z'abanyarwanda muri iyi gihugu umuntu ashobora kwibaza ngo ni ukubera iki 92% cyangwa 93% mu rwanda bari abakirisitu ariko jenoside yaba ikemera uramutse usanze abantu buzuye kiriziya ariko muri bo nta n'umwe uzi indangagaciro bazigira umucozi w'ubuzima ushatse wahunga mu bantu kuko icyo ari cyo cyose baba bashobora kugikora uba warabwiye yezu na mariya bitagira aho bifata ariko yezu na mariya bisanze abene igihugu bazi igihugu bafite umuco bafite indangagaciro bakakubwira ngo hejuru y'ibyacu dufite twemeye kongeraho na mariya na yezu trust me aba bantu ntibemeye bazabikora bizanagenda neza naho ibindi byarazaga bikagwa hejuru y'abantu batagira umutima batagira uburere batagira umuco igihe kigeze bagaragara ko nta kintu abantu bari barumvise mureke mbasabe kongera dushimire ishuri indangagaciro yo gukunda igihugu aba bana bagaragaje ko bafite ntabwo nshidikanya ko bazayikurana bakunda iki gihugu kandi bijya mu bikorwa muri korandebe bigakunda reka nihute rwe ku ndangagaciro y'umurimo abakurambere bacu hari igihe ushobora kwibaza ngo kuko tutabona ibintu bifatika biri hano bakoze ariko ufite inyota yo kujya gucukumbura ubwitange bw'abakurambere bacu uko bakoreshaga imbaraga zabo umutima wabo ukorera u rwanda ibimenyetso birahari byakwereka ko umurimo w'umunyarwanda abakurambere bacu bari bazi ko ari buzamutunga yarangiza akawohereza umwana we nk'umurage we nawe akazawohereza undi bari bageze nabo bavuga ko akimuhana kazi muri se ko umugabo ari uwigize yahora n'undi bakaba batatu bakagira icyo bapfundika ariko gutegereza ko ahandi kuko aba ari ugusuzugura ariko abakoroni bageze hano batangira kutwinjizamo indangagaciro y'uko ushobora gutega ibiganza ukabaho ko ushobora gutegereza iby'ahandi bikemera iyo uganiriye n'ababyeyi nka ba nyamama bakuru cyangwa n'abandi babaruta bakubwira ko abakoroni iyo birirwaga bakora imirimo yabo kujya gushaka amabuye y'agaciro gushaka imbaho byageraga nimugoroba bagahamagara intore zo mu rwanda zikaza guhamiriza zigahamiriza hejuru y'imbaho zitari izabo bagahamiriza hejuru y'amabuye y'agaciro batazagira icyo ababarira ariko ababwira guhamirizaho bameze nk'abari kwishimira umusaruro bagezeho abakurambere bacu nta na rimwe bigeze bahamiriza nta na rimwe bigeze batereka inzoga y'igitaramo badafite ikibihushije ariko twari twarageze ahantu abantu bashobora kwirirwa babyina kuva mu gitondo bikageza nimugoroba babaza icyo bari kubyinira bagakemura ariko abana bacu tugomba kubatoza ko umwana w'umunyarwanda acinya umudiho ushingiye ku kibihushije umwana w'umunyarwanda ajya mu gitaramo bitewe n'uko hari ibintu yakoze byamuhaye umusaruro agiye gutaramamo wishimiye icyo yagezeho tutabatoje gutyo twaba duhemuka ntabwo ko ndibubwire bikeya none ndabona bimbanye byinshi kandi abatoza bakiri inyuma ariko aba bana b'abanyarwanda mureke tubarere tubabwiza ukuri ikintu kidashoboka tujye tubabwira ko cyatunaniye kidashoboka kuko bafite ubushobozi bwo kumenya ko turi kubabeshya iyo umwana umubwira ikintu udashobora nawe gukora atangira kwibwira ko iby'u rwanda bidakora sinzi ababyeyi bari hano niba hari umuntu ukiri muto iwabo bigeze kubwira ngo nihagira umuntu runaka naza kundeba ngiye kuba aryamye umubwire ko udahari
Noneho umwana agakura ko azi ko umubyeyi ashobora kuba hari ariko adahari. Tukarera abana bacu mu kintu kimeze no kuvuga ngo nta kibazo rega ibintu byose si ngombwa ko byaba ukuri ushobora kugiza ukabeshya kugira ngo bigire uko bigenda. Noneho umuntu akagorama ukazajya gusanga yaragoranye kuva mu bwana bwe. Kandi umubyeyi ibyo yakubwiye utabivuga neza kuko mushiki wanjye yigeze gucikwa aravuga ngo mama yambwiye ngo nuza nkubwire ko adahari. Mama araryamye yambwiye ngo ninza nkubwire ko adahari. Noneho uwashakaga mama yakugeraho wajya ategereza ko mama akanguka. Sagarutse rero rero abana n'abantu b'imfura yambwiye ngo wamubwiye ngo mubwire ko udahari ugiye kubyara. Bakemura ibyari bimuzanye ariko amaze kugenda twageraga inkoni ziryana cyane zitwa iboberi umukecuru arayitukira aho ndagura umwana. None umushyize mu kintu kivuga ngo none se ko yari ahari navuga nte ko adahari. Ibyica abantu ntabwo ari ibintu byinshi. Ibyica abana ni ukumubwira ikintu we yabonaga ko nawe ubona ko ari cyo ariko umubwiye ngo avuge ko atari cyo. Aba bana beza baduciye imbere hari umugabo ugeze kubyara umwana amwita Mbonyi u Rwanda. Umuntu wese uri mukuru hano ndabahamiriza ko yabonye u Rwanda abana bacana. Ariko uko bazakura uko bashobora gupfira mu biganza byacu biri mu biganza byacu. Ariko ndatekereza ko tutabikora. Ubundi ikintu cyatuma tubikora ni ukugwa mu mutego uvuga ngo aba bana ko ngiye kubagirira ibyiza byinshi igihe ntagiriwe. Ariko ni uko umubyeyi. Aba bana dukwiye kubarera naho twe twakuze bigorana kuko ariko byari bimeze. Tukabibagororera kwigirira kuko ubundi tubona umusaza bakuru bari hano kuzagenda duhererekanya mu musaza. Aba bana bacu tuzasigara muri bo ari intore z'u Rwanda zidadiye. Tubatoze gukunda igihugu tubatoze n'umurimo bizatuma bagira ubupfura kuko nayo ni indangagaciro n'indangagaciro zacu zikomeye kandi nibagira ubupfura bazaba ari imfura. Abakuru baravuze ngo hanyurwe imfura bagomba kuba banyuzwe bafite ubupfura kandi ari imfura. Ntabwo mfite gushidikanya ko batazabigeraho kuko aba bana ni umusaruro n'ingamba nyinshi zarwanywe mu bihe bitandukanye zihera kubohora igihugu. Igihugu kimaze kubohorwa abantu bihakuye batangira gushakisha icyo baha abana bari mu miryango bari mu abantu bari maremanya batamaze ko biri bukunde. None umusaruro ni uwo kugira abana bameze nk'abatamiye u Rwanda kuko barutamiriye igihe. Mureke tubifurize ko bakomeza kuba abanyarwanda bazima ntagire ikintu gituma tubavangira. Ntitubazane n'ibikomere byacu kuko turabifite. Ibikomere bitari n'iby'intambara bitari n'ibya jenoside yakorewe abatutsi ibikomere bishingiye ku kuba twararezwe nabi gusa. Tubagenera amata bakomeze bakure babe barebare badusumbe ntacyo bitwaye. Ko ari umuntu ujya kuba atari ku mwana ko asumba yereka gusumbe ni uwo kwiyingoma. Ariko ntacyo bitwaye kuko muri uwo mwana nawe urimo. Nubwo hari ababyeyi usanga afite umuhate wo kurera ariko yagera ko atari kure. Abana bari kugira ubutesi bwinshi. Njyewe nari umutandiro w'imyenda ku ikamyoni ishaka iyo murashaka kugenda muri feri mu gitondo kuko yiguze se. Byarabaye rwose umubyeyi akajya yirirwa acumira abana ati mwe muragenda kuri feri buri gitondo nta soni. None se mba muri ko muri umutandiro w'inzara ikamyoni tugende hejuru se mbere y'ishaka. Twe kuri abandi abana bacu hari iki gihe kandi nta kintu bitwaye. Ntabwo umwana uvoma kuri robine yo mu rugo ashobora kubeshya na ba moriki wavomaga ibido agenda ayigeraho uko imyaka itanda bamugira ingana n'uko igenda. Mu giturage murabizi umwana agira imyaka irindwi ugahita bamuha ibido ireshya nawe. Buriya rero utangiye kumuhagarika ngo ntuzareke kuri iyi bido yayirengaho gato ukamuha ireshya ntabwo byafunze. Intore ariko iri shuri
Imana yandi simbizi niryo shuri ryonyine rifite igisubizo cy'ibyo umutoza w'ikirenga yadutegetse gukora ariko ntari nzi ko tuzabikora. Maze igihe nibaza ibintu umutoza w'ikirenga ashaka ko bivuga umuntu yumva byumvikana tuzabikora dutyo. Ariko kubona umwana wiga mu wa gatatu udutwara mu Rwanda rwa sekuruza akarukwereka uko ruri akakwereka ibikoresho gakondo nka 80% njye ntabonye ntazi n'uko byitwaga warangiza Thank you.